Kurara abaturage barahinze imyumbati yewe. Gari Meze cyane fresh kabisa man. Ukuntu cyangwa mba ndi Cya kabisa nyine mba mbibona man, nindi itangiye kuza. So naricaye njye na mugenzi wanjye wundi dukorana, uzi ko we atabonetse nyine biba ngombwa ko nza njyenyine. Turavuga ngo ntabwo twirirwa twicaye, Ako nibyo man. Nje kukureba ngo twinjire mu mushinga man. Uwuhe rero? Ntakazamo. Umushinga mwiza. Utese man. Man, ntabirenze, ntakarenze, ariko nyine wakora ubucuruzi bwa Mwezimbwire neza, sibyo? Twebwe rero ngo nshaka kujya gucuruza avoka amafaranga. Ashwida, njyewe uranzi banyita Gashende, sibyo man? Amashuri man meza man, yo gucuruza man, man imifuka y'imiteja mu muhanda man, man byereka mu reka ngiye banze maguruka agahaha banze mu sibyo kibe Gashende gahira kunde bari man, amadiripu mbamagaze bro man, njye njye guhagarara man, ncuruze buriya man, buriya avoka man. Njyewe narize segonderi ndayirangiza, niga azero ndayisoza, ubu mfite masters, doctor, ngewe doctor Gashyende, njya gucuruza avoka bro man? Aho ngaho ntabwo ndimo kabisa ahubwo Man, man byose kara. Uretse mubwire, ariko ntukishyire hejuru. Oya man. Kuba ibyo Njyewe man byicariye. Kujya ubanza mve man. Wazakora ikosa. Mu minerval musaza yabarahiye do, takambuga inka data yanyihereye. Iyo minerval yabarahiye. Man, ntaribi rero ubwo. Man, ngagenda man, ujye kureba avoka man, uzahirwe. Rero nkubwire. Reba hejuru, igiti cy'avoka twakigeze. Iki ni cyo warambuye. Umva sha, ibyo nakubwiraga se, umushinga ngiye ngo ndawurangije neza. Fasha usa na so, uvuga ngo na sogokuru buriya. Reka nkubwire. Amafaranga tugiye kuyakirigita, dukore, ducuruze, dutere imbere. Dutera imbere woye. Fasha maze uriya mutipe uvuga ngo iki n'iki, ngo ntabwo ibyo ngibyo bimureba, ngo ko muri hoteli bazijyanamo se, hoteli se. Buriya reka nkubwire, aho gutera urugo uzatera urutoki. Fasha yihore. Ahubwo turebe ukuntu tuzihanura. Mwana, reka twurire tuzihanura ariko. Ase man, ko ndeba ari hejuru ubu ngubu ntabwo ziri mu manyuka byose, uragira ngo dukore iki? Reka nkungure agatekerezo. Wanazisama man. Aya aho uzakuvuna urutoki. Ahubwo reka nkungure agatekerezo, wajya kuzana matora tukazajya tuyihanura igwaho yidunda aho yidunda. Yewe, icyo nkwemereye, reka nguruke. Kugira Ubundi izajya imanuka ize yikubitaho yikubitaho, nanjye ndaba ndi hano hafi n'isaro. Izo zirahagije neza yuko nta Barabahenze, birambabaza we, muze mugure mwihahire voka. Mwayibonye, dufite iz'ubwoko bwose. Hari udutoya tw'abana. Kugeza hano mu gacucu zitaza aha ngaha. Girana uzi ko izi voka ziryoshye byatari. Umva nkubwire, iyi ngiyi 500, iteka ari special. Bavuga ngo abakire ntiducuruza. Iyi voka iraryoshye, utayigura araba yahombye ndetse yanahombanye we. Muze mwigurire. Erega tubafitiye n'iza makeya, ni ukuvuga ngo n'izidahiye ziba zihari ukiyitarira. Ni umutsama. Wewe urabona ngewe ntabwo Ubundi ubwo uraryoherwa, ahubwo wowe kakantu kakimuryoherwa. Things say they want. Iyi ni 600. 600. Ntabwo twinginga, reka nkwereke uno mukobwa meke bamukuriyeho 100. 500, 500 yadukubite razana. Ndaha amafaranga. Reka ntimukahahe mwigavu heza nawe gusa, nta kibazo. Nari bikinywa. Bamanuye ibiciro byanga byakunda, umuntu yisanga mu cyiciro cye. Voka za makeya zirahari, za menshi zirahari, izibyibushya, izitera size, izo zino za maneke, ntiwareba buri kimwe cyose wifuza no kuri. Kiriya ntunyure hano utaguze aha, waba uri uwahe? Ntunyuze karibu. Tambuka, ntambuko yabeza, ngwino shagure sha. Ngo izi ngizi ni iz'abana, iz'abakuru, hari n'iz'amajigija, ntabwo waburamo voka hose. Gura. Gusa izi voka ziraryoshye. Oya rwose, ntigura ushima ugaruka usubire, wayibona. Ese ko munyumvishe? Makeya ni nk'ubuntu rwose. Izi ngizi Zigurisha 700 rwose. Ni nk'ubuntu. Iyi ngiyi ni 700. 700 igura harimo n'iza 400, 300. Genda ntusubizeyo amafaranga. Ntusubize. Izi voka ni za zindi nshyashya. Oya, ntabwo duhenda, ahubwo turahenda. Ntabwo ari zimwe zisanzwe. Ariko wajyana n'utu twose, nta kibazo. Ndebe amafaranga. Akatugupfunyikire. Tugushyirire mu gikapu, nta kibazo. Umukiriya rega ni umwana. Gira neza. Araranguye. Izi ngizi zino zisigaye. Oya, mukubitireho n'akazatuma Sawa. agaruka. Sawa. Reka dufunge neza. Sawa sawa bose. Sawa, ibihe byiza. Ntimugende mutifiye. Tukamubwira aho twahereye rwose. Nidushaka izi ngizi dutahe, Tunitahire dore. Dore nta n'impamvu yo gucuruza ibyo umuntu atarya, ariko mu nzira baraba bazimaze. Barazimara tu. Yampaye kuba zimarara, twigendere. Tukengere gashende ndagasa, ntabwo naburara njyewe mana, naburara mana, abaturage barahinze mana, byaba ari ibiki mana? Ntabwo naburara ndagasa. Aje waburara abaturage barahinze imyumbati yewe kosha. Muba mwarigize umuntu uza gusobanura. Yoroshya ariko. Mubabare basi, nimujyana kuri polisi, nakojeje, ariko basi mwinjyana kuri Oroshya vayo. Umuhungu yamufatiye mu myumbati yacu ari kuyiba. Cyabebye imyumbati. Dodo yayimazeho. By'ukuri se Cyangwa muri kumubeshya? Twasanze iki ngiki si iki. Oya, buretse gukubita umuntu. Baretse gukubita umuntu. Wowe muretse. Iba ni cyo komande, iyi ni iniga yacu, twebwe hagize n'ikibazo kiba twara. Ngabe bande ngabe bande. Niwe mwamwira tuje, icara hariya ubutuje, icara hariya ubutuje, tekana. Mutubwire ngo byagenze bite? Uyu muhungu tumusanze mu myumbati yacu ari kuyiba imyumbati, yarenda kuyimaraho. Neza se cyangwa Neza. bya bindi muntu? Si ngiki gihanga se, si ngiki gihanga. Cyangwa umuntu n'umuntu, burya umuntu afite umwumbati wo guhekenya. Oya, umurima arawugerereje. Harari imyumbati ingahe? Harari imyumbati ingahe? Mubare imyumbati yari iri Uguze amafaranga angana iki? Abantu bataza kugura, ahubwo murashaka angahe ngo nk'umuhungu wacu? Turabara imyumbati yari iri haha. Tubare n'ibiti yakuye mu Mubitubwireho ya muhita mubyoroshya nk'abantu nyine, ndabona mukiri n'abajene. Turashaka Umusore 20,000. urabona. 20,000 bareba mbabwire, sibyo? Umusore ntabwo yazambara, uyu ni umuvandimwe, yazambara ikote. Ibintu reka tubyoroshye. Tubyoroshye. Twemeye kumuteranya. Reka n'umujama n'indiga yanjye, ndetse twaraniganye, twakinanye. Nzibuka twiga. Twari Murakabyara inkunga, reka tubakubite bibiri. Bibiri rwose yaba ari ayo. Kuko n'ubundi mugejeje ku kagari babara ibi biti bakajya basenyiza z'umufungo, kandi ni umufungo. Ni umufungo. Ahubwo mwe Ahubwo reka tubarengereze. mubigireho ibanga. Ariko mwaduha bibiri. Igihumbi cyawe. Nyongera gufatwa. Shikira, gabanya amagambo. Nongera gufatwa mu murima. Ubwo rero ibindi mubituharire nta Zamujyana ku nzego Ibindi ntibibarebe. Zamujyana ku nzego z'ubuyobozi rwose. Rero mwawe Utanagusizemo n'umuhani kuri bagenzi bawe, twebwe ubonye amafaranga rero ayo tugutanze turacyafite. Ni kagata. Uri kuyabona, Twarakubwiye ngo vuka nko lisanse ye iki Ni kagataro. Uzadutora n'ibindi n'ibindi, ibyo bintu wigize mwakoze ko byazongera kwiba. Uzi ibintu nigejejeho? Mfite inka, mfite ingurube, mfite Murakagira abana. Muri voka, muri voka. Ariko irangi zara yarinyishe nawe. Ariko sinzi ari kwica gutunga. Sinzi ko ku ishuri inzara Yatwicaga mani. Urubyiruko muhora mudusebya muri ubwo buzima, mwihangire imirimo. Ku ishuri y'inzara yatwicaga, nacikaga amani nyine. Ngaho genda. Murakoze cyane. Ngaho genda, ntuzongere, iruka.